twabanje muri Rayon baza Rayon muri Rayon bakeneye umudefense rusimbura Samuel wagiye muri polisi amakuru ari kutujyana kuri Tserenda yishimbi Tserenda yishimbi wakiye wamaze gusezerera wowe maramutwa urumva hanyuma andi makuru nanone yabeje biracyari baracyari ku kwizubaza ntacyo barabivugaho undi muntu ushobora kugaruka muri Rayon watangiye kuganirizwa na bamwe mu bagabo bakomeye cyane ba Prosper na ba Tadeyo ni Kwizera Olivier uri ni Kigali ni izamu ye baba we uri kumva Kwizera Olivier mure mure ufite Kwizera Olivier nanone mu izamu uri kumva undi muntu uri kuvugwa ni Seif ushobora kugaruka Seif nibyo yari yavuzwe ariko muri Rayon Sport Seif ari kuvuga bati miliyoni 13 niba wumva wazirya ngwino kuko abitwa ba master abitwa bandekwe na ba breze no gusohoka byo biho biravugwa mu muri Rayon Sport ko Christ abasohoka bo ngaho bazaba barimo bako bati rero Seif tugomba kumuzana akongera kagaruka muri iyi team yagiremo ibihe byiza urumva hanyuma kuko biravuga ko ejo bundi hashize abareyo bakora ubusabane n'umuterankunga wabo mukuru ubu umuterankunga wabo mukuru rura ruganda rukora amabyeri bisembuye n'ibidasembuye bavuze yuko nabo bagiye gushyira ukuboko muri retwita Rayon Sport rwose Boss mukuru yavuze ko agiye gushyira mu kuboko uriya mu bigi ndetse binavuga ko kwikubitiro bashobora kuba barese uriya mugabo yabonye amafaranga yakoreye ihuye aravuga ati ikipe aravuga ati ikipe nabyo cyo kareka mbabwiye yabonye amafaranga yakoreye nanjye nje cortege Rayon Sport akore twari igikombe cy'amahoro muziko twazanye na cyane nagiye muri boot inyuma ndicara ndavuga ne kanze nyirebe harya bahita muri boot muri za fatuka za kristo ne muri kesariye muri kwaza mu doka za Toyota ari nyuma aba hajya mi naravuze nika nge ariho nicara nyirebe neza reka mbabwire tuve mu bintu by'amaranga mutima Rayon Sport barayikunda uko mfite Rayon Sport imiti ikombe kuko tubibona ko iramutse itwaye none igikombe gikomeye kiremereye nko ku rwego rw'umugabane nta sinzi ikintu cyabinyarugenye Rayon Sport uri kumva nuko ngo boss iva yaravuze ati amafaranga ngo reya ubwo naje bundi nyine bagiye kubakira mwagiye mubona abafoto bagiye kubakira cyane reka bari bubatse stand yabo hahandi hanze stand baracuruza bazanya abahanzi byari ziragurwa bare hari ku nabantu b'enjoying zarashize uri kumva icyo ngicyo ubwana zirashira ubwango aracyakomeza ubwo no kuvuga ngo muri ubwo busabane bishimira igikombe batwaye hari amakuru yandi haje kuvuga ko boss ngo ashobora ko yari isemera gutanga 60 kwe kubitiro zo kugura abakinnyi urufete 60 aho harimo abakinnyi nka Seif batatu bamukubita 20 mushire ko hano ve ntago zagera ntago zagera Seif akubira ke Seif ari kumubwira bati nta kurenza 13 ogera ni bazaza 13 imyaka umwe ibiri cyimbiza ariko ni ngo ni 13 Seif ntagara mu kimwe wibe wa 13 ari wa muntu wa bize gushaka zibonera wa muntu yazirya wa muntu n'ese ubu ngubari he okay indi mushaka ni tugenekereze 13 Seif uri kumva ogera za maven ogera ven tuzigire 13 ari nani ma Olivier mwizamu nawe ni cyishweka nawe mu biganiro 13 bayamunganye na Seif 13 bumvise sasa ari nandi makuru agarura Youssef RHAB ari bane bavamo ariho vugwa ariho vugwa tiramo Youssef uguremo Oger umugumane uzanemo Seif muri Mediane kama naro uzanemo Muzam Olivier kada tumwe kandi umva mure tugaruka tugomba muri aperi dusoreza muri aperi Wakinye imikino itandukanye ndetse utsinda ibitego ariko se wari watsinda igitego kikaguhindura ubuzima bwawe ako kanya ukitwa miliyoneri hamwe n'igitego roto ibi birashoboka gura tike ku mafaranga 300 gusa ukanza akanyenyeri 240 urwego cyangwa usure y3 akadomo inzoziroto akadomo rwa cyangwa wegera umu agent wa inzoziroto maze utsinde igitego cy'umunsi wegukana akayabo kabarirwa mu mamiliyoni witinda kina kakanya udacikwa n'aya mahirwe inzoziroto tsinda dutsinde Gaturo kuri buri wese urubyiruko ruka
bakanyurwa n'abasaza bakanyurwa Radio Nziza Radio Rwanda Radio Yacu Radio Yawe Hafi Yawe Ibigega bya Simba Water Tank nizera ko mwamaze kubibona rwose Nyarugenge Kicukiro Kakiro ni muguri ibigega bya Simba Water Tank ni mugire vuba kuko ibyumweru bibiri ni byinshi mudafite amazi kandi wasaka yarabitanga ari bo nyamirenge reka nare babwiye yamirenge muri Kicukiro ni mirenge ya Nyarugunga na Kanombe Nyarugunga na Kanombe mama nanga muri Gasabo ni mirenge ya Gisozi Kakiro Kimihurura Remera Kimironko Jabana Jari Kinyinya Ndoba Bumbogo Ndera na Gatsata uri kumva mu karere ka Kamonyi ni ibiri gacura bwenge oya ni tatatu gacura bwenge runda na rugarika aho hose yaba we runda na rugarika eh cyewe ye nase gisubizo ni abakiri batuye eh gisubizo ni abakiri cyane niba wubatse inzu ntugira ikigega ni ikibazo gikomeye niba ufite ishuri cyangwa se ufite ahantu business cyangwa akazi ntugira ikigega ni ikibazo gikomeye ikigega gifasha mu buryo bubiri ikigega gifata amazi ibyo ni ibya mbere icya kabiri ayo mazi wayakoresha iyo washyize mu kigega cyiza kiyarinda nyine gushyuha cyane cyangwa kujyamo imyanda gifunikeneye icyo se cy'icya Simba Water Tank Simba Water Tank imyaka 40 bari ku isoko barakora neza cyane nibigega bikozwe na kushe ebyiri za plastic bifundikiye neza cyane ku buryo nta mwanda ushobora kwinjira mu mazi n'ikigega rwose kikugeraho aho uri hose bakuzaniye imodoka ikazi kizanye ukishyura kihageze bakora iminsi 7 kuri 7 amasaha 24 kuri 28 by'akarusho uba abantu bifuza gukorana na Simba Water Tank nk'aba distributor eri ubahawe ikaze n'uruganda rukora hari ya mu nzove hafi uruganda rwa Skol bahamagara kuri 0795 99 99 0795 99 99 turakubwira yuko niba uri umugenzi uva mu mujyi wa Kigali werekeza baserezo bacyangwa Boss Patrick wa Simba Water Tank twagana twiganye imyaka ine muri kaminuza suko ntacyo wumvamo Fite ikibazo gikomeye n'urugo bitagiriye. Gusa ibyo bituma yica. Nagira ngo umenyesho nyine ko. Ubitumenyesho se tubibaze. Ubugira ikintu bikora. Ibiganiro biri hankuru. Uyu muntu afite ikibazo gikomeye cyane. Negosiyo nka zimwe ziburaye tugiye kujyamo ziri hankuru. Arazana ibintu bifite akamaro. Dukomeze. Cyane kwigaragaza abagenzi bajya nava mu mujyi wa Kigali bajya mu ntara y'Iburasirazuba cyangwa abavayo uruganda ikijumba shop rumaze igihe kinini rugabye icyicaro hariya mu murenge wa Mwurire rukaba rushishikariza ko mugomba kwanyura mukarya